Namarira shira nigiye gitu murabuga cyawa none umwami bigomutwe wanjye muri rwaruba rwa Yesu ijuru ntihazagera mu ibyaha nicyo gituma uzurama ijuru ntihazagera mu ibyaha nicyo gituma
Gusezera tugomba kugenda Imana gusenga Imana kugira ngo Imana ikomeze imitima y'abantu hanyuma ndatekereza ko iraza gusezera kwa nyuma
hanyuma tujye mu modoka twese tujye ku rusengero ariko dusenga Imana kuko niyo ibasha gukomeza imitima ntabwo byoroshye ariko ndabizi ko ahaba umubabaro niho Imana iba kandi Imana iba yabikoze iba nifite imbaraga zo gukomeza abasigaye twihangane Bibiliya iravuga ngo tubabare ariko tubabare nk'abafite ibyiringiro tugire ibyiringiro kuko uyu wadusize hari umunsi tuzamubona ariko dusenga Imana ikomeza imitima hanyuma famiye aza gusezera hanyuma tujye mu mamodoka murakoze cyane dusenga Imana Mwami Yesu Mana yacu bagushimiye ubw'iki gitondo uyu ni umugambi wawe ntawe ujye kubaza ngo ibi wakoze ni ibiki kuko byose biba mu bubasha bwawe turagushimiye nk'umuvandimwe watuzaniye mu gihe cyo muri iyi myaka ukabona ko ari ngombwa ko mwisubizayo muri iki gihe turamukunda kuturusha ariko dufite ibyiringiro ko umunsi umwe natwe tuzamusanga turasenze muri iki gitondo Kristo kugira ngo imitima yacu ibabaye muri njye aravuga ngo niwe ubasha guhoza imitima ibabaye ngo ukayinezeza ndetse ngo no mu mubabaro wo muri iyi si ubasha kuduhoza turasaba ngo iyi mitima yababajwe no gusigwa n'umuvandimwe gusigwa n'umwana bitoroshe iyo mitima niwe ubasha kuyikomeza Mwami Yesu turasaba imbaraga ahaba umubabaro umuntu ntawe uhazi ariko urahazi ugere mu mitima y'abavandimwe ugere mu mitima y'ababyeyi ugere mu mitima y'abana ugere mu mitima y'abasize bose bamukundaga ni wowe Mana yacu